turabasuhuje kandi tubahaye ikaze yo kwiteganya gihe ryo kuri uyu mugoroba wo ku itariki ya 29 ugushyingo 2022 mwariteguriwe na Meteo Rwanda uri bagezaho ni Alphonsine Musanganire. Kuri uyu munsi rero twagize ikirere cyaranzwe n'imvura yabonetse ku masaha yo ku gicamunsi, ariko iyi mvura yagiye igwa mu bice bike by'igihugu, ni ukuvuga yuko yabonetse mu ntara zose ariko ikagenda igwa ahantu hagiye ari hatandukanye. Ku munsi w'ejo turateganya ko iyi mvura iziyongera. Tugiye kubirebera kuri iyi foto igaragaza ko amasaha yo ku gicamunsi mu bice byinshi by'igihugu tuzaba dufite ibicu byinshi, ndetse tukaba tunateganya yuko imvura izaboneka henshi mu gihugu ndetse ikaziyongera. Ibi rero bikaba bigaragazwa n'iri bara ry'icyatsi rigaragaza ko intara y'Amajyepfo izabonekamo imvura ku masaha yo ku gicamunsi. Hateganijwe yuko ku masaha mu gitondo mu ntara y'Amajyepfo nta mvura ihari, ndetse ibipimo by'ubushyuhe bizari hagati ya degrees Celsius 13 na 15. Mu ntara y'Iburengerazuba naho ku masaha ya mu gitondo nta mvura duteganya, ni ukuvuga hagati ya saa 12 za mu gitondo na saa 6 z'amanywa. Ibipimo by'ubushyuhe rero muri iyi ntara bizabira hagati ya degrees Celsius 11 na 16. Twerekeze mu majyaruguru turebe ikirere giteganijwe. Mu ntara y'Amajyaruguru naho ku masaha ya mu gitondo nta mvura duteganya, gusa turateganya ko ho ibipimo by'ubushyuhe bizabiri hagati ya degrees Celsius 13 na degrees Celsius 15. Mu burasirazuba naho nuko nta mvura ihateganijwe, reka turebe mu bijyanye n'ibipimo by'ubushyuhe. Ubushyuhe ku masaha ya mu gitondo buri hagati ya degrees Celsius 14 mu ntara y'Iburasirazuba na degrees Celsius 16, ndetse izi degrees Celsius 16 zikazaboneka mu turere twinshi twaho igihe 14 ari mu karere kamwe gusa ariko ka Rwamagana. Umujyi wa Kigali nawo nta mvura iteganijwemo, igipimo cy'ubushyuhe cyo giteganijwe kikazajya kuri degrees Celsius 17. Ku gicamunsi nk'uko twabibabwiye turateganya imvura. Iyi mvura rero mu ntara y'Amajyepfo izaba ari imvura iringaniye, ndetse ikaba iteganijwe mu turere twaho twose. Mu ntara y'Iburengerazuba hateganijwe imvura, iyo iyi mvura ikazaba ari nyinshi ugereranyije n'imvura izaboneka mu ntara y'Amajyepfo. Ni nako biteganijwe mu ntara y'Amajyaruguru, naho hateganijwe ko imvura izagwayo izaruta izaba yabonetse mu Majyepfo, umujyi wa Kigali ndetse no mu Burasirazuba bw'u Rwanda, ariko none ikazaba iri ku kigero cy'intara y'Iburengerazuba. Mu burasirazuba mu turere twaho twose hateganijweyo imvura iringaniye ku masaha yo ku gicamunsi. Ahazashyuha kurusha ahandi hazagera kuri degrees Celsius 26. Degrees Celsius 26 ziteganijwe kandi mu mujyi wa Kigali, ndetse naho hateganijwe imvura iringaniye ku masaha yo ku gicamunsi. Reka dukomeze turebe imvura iteganijwe n'indi minsi itatu iri imbere. Nk'uko twabibabwiye ku munsi w'ejo ho turateganya yuko ahenshi mu gihugu hazaboneka imvura, gusa iyi mvura n'ubundi izakomeza iboneka no mu minsi yindi ikurikiye, ni ukuvuga kuwa gatatu no kuwa kane ndetse no kuwa gatanu tukaba duteganyamo imvura, ariko cyane cyane ku masaha y'igicamunsi bitewe n'uko ubutsikamire bw'umwuka bugabanuka ku masaha yo ku gicamunsi. Ku masaha mu gitondo akenshi tukaba turimo kugira ubutsikamire bw'umwuka buri hejuru. Ejo kandi turateganya yuko izuba rizarasa saa 11:39 za mu gitondo rikarenga saa 12 zuzuye z'umugoroba. Mwakoze gukurikira iteganya gihe, tubifurije kugira umugoroba mwiza.